Okay guys, ngo waha ikaze ukomeje gukurikirana uyu muyoboro wanjye wa Dutekeki, gushimira wowe wakomeje gukora subscribe. Uyu munsi nkuzaniye website ushobora kujya ukoreraho ama content yawe cyangwa se ukoreraho amafoto yawe, ukuntu wakwiyambika imyenda ugasanga ba General Benda bambaye udusuti ariko utazi yuko ari website yawe utwambitse. Ngiye kukwereka ukuntu wakwiyambika imyenda myiza kandi zigezweho ukoresheje telefone yawe kandi izo myenda atari izawe. Ubona abantu benshi ibyo bakunze gukoresha. Reba video yanjye kugeza irangiye nkwereke ukuntu izo myenda waziyambika. Niba uri musha, nkwibutsa kubanza wakanda subscribe, wiyandikishe kuba umuyoboro hamwe n'abandi. Reba video yanjye kugeza irangiye nkwereke ukuntu ibyo bintu bikorwa. Okay guys, reka ngushimire wowe wamaze kwiyandikisha kuri umurongo mugari wa Tutekeki. Ngiye kukwereka uburyo wakwiyambika imyenda cyangwa se uburyo wakwambika undi muntu imyenda, ukamwambika ibyangwe kandi atari ibye. Ujya ubona abasitari benshi bafite imyenda myinshi ariko ukagira ngo ni izabo baraziguriye. Usanga ba General Benda, ba Rocky, ba Junior Giti bahagaze ibyangwe, ukabona buri kanya bari guhinduranya ku mafoto kandi baba bakoresheje iyi website ngiye kukwereka. Nta kindi kintu uri buze gukora, uraza aha ngaha muri website yawe, muri Chrome yawe, iyi ngiyi uhakande, numara kuhakanda urategereza, aha ngaha urandikamo VirtualFace to Face. Guys, urabyandikamo gutya ndi kubikwereka, try on, ubundi usearchinge. Numara gusearchinga baraguha ama website menshi, ariko wowe uraza uhitemo iyi website ya mbere. Iyi ngiyi niyo uri buze gukanda, uraza uhakande, barahita bakugeza aha ngaha, urascrollinga uri kuzamura hejuru, dore aha ngaha bari kutwereka step ukuntu turabigenza. Aha ngaha twauploadinga personal image. Aha ngaha kuri personal image ariho aha ngaha wauploadingamo cyangwa se wauploadingamo ifoto ushaka kwambika imyenda. Noneho aha ngaha kuri upload garment image wauploadingamo ya myenda ushaka kumwambika. Niba uba wayidownloadinze nabwo ndakwereka ukuntu ubigenza. Step ya gatatu ariyo ya nyuma, kanda kuri run, ndayikwerekera aha hasi kugira ngo ubashe kubimenya. Ngira ngo urabona yuko aha kuri personal image turahitamo ifoto y'umuntu dushaka kwauploadingaho video. Urabona yuko aha kuri drop image niho turi buze gukanda aha ngaha hambere, aha duhitemo umuntu dushaka kwambika imyenda. Guys, ngira ngo urabona yuko aha ngaha ngiye guhitamo umuntu nshaka kwambika imyenda. Ngira ngo urabona yuko dore Junior Giti bwa mbere yari yambaye izi ngizi, nkora ifoto mwambika izi ngizi. Niyo ngiye, reka nze duhitemo Rocky, ubundi tumwauploadingemo. Ngira ngo urabona yuko yamaze kugeramo, tuzamuke aha ngaha. Aha ngaha ngira ngo nabigusobanuriye haruguru, aha kuri garment image ushyiramo ifoto cyangwa se isuti wadownloadinze, kubera ko twebwe tutayidownloadinze, waje kuyikuramo ukandikamo imyenda ushaka ukazidownloadinga, wamara kuzidownloadinga ukaza ugakanda aha ngaha, hanyuma ugahita uzauploadingamo, ubundi ugakanda run igahita ikwereka. Kubera ko njyewe ntadownloadinze rero, nkaza mpitemo kuri izi ngizi baduhaye, nkaza mpitemo kuri izi ngizi baduhaye, reka nze mpitemo aka ngaka nambitse Junior Giti mu kanya, ngira ngo wabibonye, reka nze aho ariko mpitamo. Ntabwo urabona yuko nako kamaze kuhagera, ubundi. Tuhite tuzamuka, dukande ahangaha handitswe abandi, bakande. Ngira ngo urabona yuko ifoto yacu irimo iragenda. Ngira ngo urabibona ahangaha irimo iragenda. Niyuzura baratumenyesha, urategereza. Guys, ibi bintu birakora, wakwiyambika imyenda zose ushaka, ukagira ngo ufite ibyango byinshi kandi ntabyo, ariko wakoresheje website. Abasitari benshi niyo bakunze gukoresha. Guys, ifoto yacu yamaze kurangira, nta kindi kintu uri buze gukora ahangaha kubera ko batayitweretse. Ahangaha bakagombye kuba bayitweretse, ariko tuhite tuza dukande kuri aka kantu ka download. Aka ngaka niko tuhita tuza dukandeho. Tumara kuhakanda, dutegereze ifoto yacu yaba download. Dukande again, ndabona byanze, twongere tuhakande. Guys, si gatoya, tumeze tuhakande, turebe ko ifoto yacu yaba downloaded. Okay guys, ngira ngo urabona yuko ifoto yacu yamaze kugira ngo ndaza nkande open, reba ifoto yacu ukuntu imeze. Wayibonye? Ngira ngo urabona yuko agakoti kacu twamaze kukamwambika. Ngira ngo urabona yuko ikoti ryacu twamaze kurimwambika. Reka tuje no muri gallery turebe niba ifoto yacu yagezemo. Okay guys, ngira ngo urabona yuko ifoto yamaze kugeramo. Niba video yanjye igufashije, wakanda subscribe, share na comment.